Se bébé, kuri gukingura? Kubera iki seka? Niba ushaka tujye mu rugo. None se twe twavuganye kuri buze kunsura? No, ntabwo mu rugo byakunda uyu munsi. Kubera iki rero? Nyine ntabwo byakunda ko ndi mu gisibo. Neza ubwo ibyo mu gifu, ibyo mu kubera ko utabimbwiye kare? Eh? Nari nzi ko ubizi mbese, ntibiba biri public, buri umwe wese abizi. None se oya, reka nkubaze, none se ko wibutse kurya inkoko? Ubwo nyine amasaha yo kurya yaragize, ariko hariya niho tutabyemera. Dore rero icyo nicyo kibazo rero. Oya se, biretse gato, biretse gato. What? Ibi ni byo nari nakuguriye n'ubundi, rero nta mpamvu y'uko wabitwara nk'uko nako biretse gato, niyo ngofero. Iki? Niyo ngofero nayo yimereza, genda.